Haleluya, amahoro y'Imana bane natwe, ku mazina ni ayandi, Umutoni Sandra, mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, aho muherereye hose, shalom shalom, ndabakunda cyane, mwe mudukurikirana kuri uru rubuga ubuhanuzi bushya, amahoro y'Imana bane namwe, imigisha n'imihezagiro bibakurikirane kandi bibomeho. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Mbere y'uko twumva ijambo ry'Imana, njya nkunda kugushishikariza gushima. Umunsi ushobora gusa n'undi, ariko ibibereye muri uwo munsi ni bise, cyangwa se ijoro rigasa n'irindi, ariko ibibereye muri iryo joro ni bise. Wowe wabonye ari amahoro muri byose, shima. Haleluya. Ubwo rero reka dushime Imana yaturinze. Hari benshi bavuye mu mubiri, bakurushaga ubwiza, bakurushaga uburanga, ndetse bakurushaga no gutungana. Kuba wowe ugihumeka umwuka w'abazima si uko hari icyo warushije abandi, ahubwo reka duhereze Imana yacu icyubahiro, kubera ko yatwongeye umunsi wo kubaho. Reka dusenge Imana tuyishimire, tunasengera ijambo ry'Imana tugiye kumva. Mwami Imana, turagushimye, turaguhimbaje. Waturindiye umubiri n'ubugingo, uhimbazwe ushyirwe hejuru. Hari benshi bavuye mu mubiri, abandi biswa andi mazina, abandi bahuye n'ibibazo bitandukanye. Twe kuba waturinze si ubwiza, si uburanga, si icyubahiro, si nuko tuzi gukiranuka, ahubwo ni imbabazi zawe watugiriye. Iyi saha rero tugiye kumva ijambo ryawe, ntirice mu gutwi kumwe cyangwa se ngo rihinguke mu kundi, ahubwo rishinge imizi mu mitima yacu. Amena. Ijambo tugiye kuvuga ni ijambo rishaka kuvuga ibuye nagushizeho, cyangwa se wowe wanshizeho. Igihe cy'Imana nikigera, ryabuye uzarinkuraho cyangwa se njye ndigukureho. Hari amabuye menshi cyangwa se ibitare badushiraho, cyangwa se twebwe tugashira ku bandi, ariko Imana itarya ruswa, Imana irenganura abarenganye. Umuntu ashobora kugera mu kibazo cyawe akabona ko ari ukuri, akakurenganya, ariko iyo Kristo ahageze ajya arenganura abarenganye. Imana itugirire neza. Dusome ijambo ry'Imana riri muri Yohana 39 kugeza kuri 41. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu azura Lazaro. Haleluya. Nubwo hari ibyanutse, humura. Umuririmbyi araririmba, nawe warasenze, ibisubizo bitinda cyane kuza mu gihe gikwiye. Uwo mwami azatabara, arategereje ngo bimanze binuke, arategereje ngo bimanze binuke. Haleluya. Nubwo bijya binuka, Yesu akemera ko binuka. Ntajya yemera ko abaturanyi bibageraho, ntajya yemera ko imiryango byumve ko byashiriye. Iyo yumva bigiye kunuka, icyo mukundira yongera mutuza. Haleluya. Humura rero, Yesu ashoboye byose. Humura, nta kure atakura umuntu, kandi nta kure atageza umuntu. Imana itugirire neza. Kadusome mu izina rya Yesu. Yesu arababwira ati, nimukureho igitare. Haleluya. Iyi saha y'Imana igeze, Yesu ajya abategeka akababwira bakureho igitare. Haleluya. Umva, hari igihe iyo bagiye gukuraho ibyo bitare, ahangaha icyo gihe Yesu yasize Lazaro arwaye, abantu baramutaramana. Ese kubera iki? Mu gihe bari bafite ibyiza, kubera iki yari ahari? Kubera iki abonye havutse ikibazo akagenda? Hari igihe Yesu agusiga mu kibazo atari uko yananiwe kukurengera, ahubwo ari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri cya kibazo. Imana itugirire neza. Noneho arangije, Yesu arababwira ati, yewe mwebwe mwashizeho cya gitare, nimuze. Arababwira ati ngo nimuze. Arabahamagara, batangira kwinyoza, baravuga ngo uyu muntu nawe ashaka kuturuhiriza ubusa. Uyu mwigisha, igihe bari bafite ibyiza, kubera ko atarahari, none umuntu yanutse, umuntu umaze iminsi 4 ari kumva biri bushoboke, ariko imbere y'Imana umva ngo utangarize ko nta kidashoboka. Haleluya. Imana itugirire neza.
imbere y'Imana, iyo byananiye abaganga, iyo byananiye imiryango, iyo byananiye inshuti, iyo Yesu abigezemo birakunda kandi bikemera. Yesu arangije ahageze ngo arababwira ngo bakureho igitare, ngo Marita mushiki w'uwapfuye aramubwira ati databuja none aranuka kuko amaze iminsi 4. Haleluya. Ngo Yesu aramubwira ati sinakubwiye niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Haleluya. Nyemerera umfashe kwizera, nyemerera umfashe kwiringira. Nta wiringiye Imana ngo akodwe n'isoni, nta wizeye Imana ngo imukoze isoni. Ushobora kwizera umuntu akagukoza isoni, ushobora kwizera umugabo uzi ngo araza kugukwa ku munsi w'ubukwe akagutoroka akagukoza isoni. Ibyo bintu twagiye tubibona. Ushobora kwiringira inshuti kuri finali ikaguhinduka, ariko hano yaramubwiye ngo sinakubwiye niwizera. Ikibura muri twe ni ukwizera. Yesu atwambike imbaraga, Yesu aduhe kwizera, kuko umuririmbyi araririmba ngo byose birashoboka mu kwizera. Iyo Yesu ahageze wizeye birakunda. Imana itugirire neza. Ngo Yesu aramubwira ati ngo nuko bakuraho igitare. Yesu arararama aravuga ati data ndagushimye yuko unyumvise. Haleluya. Nta sengesho ry'ubusa, nta sengesho ry'umuteja. Wowe hamagara ugire kwizera. Ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'aba bantu bangose. Haleluya. Hari abakugose nawe, hari abumva ko ibyiza bitakugeraho, hari abumva ko wowe utabikwiye, hari ababona ko bitakubera, ariko humura kubw'abo bantu bakugose, kubw'abo bantu bagufataho ijambo, kubw'abo bantu babona mbese ntacyo uri cyo. Humura, iyo Yesu yahageze biremera. Ngo ari bubone ubwiza bw'Imana. Subiye inyuma ho gato. Ubwanjye narinzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'aba bantu bangose, ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Haleluya. Ese wowe uwagutumye ninde? Umva, niwizera, kubera ko hari yagutumye, hari yaguhamagaye, itegeka bya bindi byose iri hasi. Ibyo bintu byose biri hasi y'ubushake bw'Imana, buri hasi y'ukuboko kw'Imana. None wowe ikituma udategeka, utizera ni igiki? Nawe tegeka, hagarara mu ijambo nk'iryo Yesu yavuze, kuko hari ibikugose, hari ibikuzengurutse. Koresha iri jambo, utegeke ku buzima bwawe, utegeke bya bindi byanutse, utegeke bya bindi abantu babona ko bidashoboka. Hagarara mu kwizera, kuko byose birashoboka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nimugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi, wabwira n'umusozi ati vaho utabwe mu nyanja, kubera ko wategetse, kubera ko wagize kwizera bigakunda. Narangije kureba ko iyo umuntu yagize kwizera nta kidashoboka. Imana ikwambika imbaraga zo kwizera. Amahoro y'Imana abane nawe. Reka dusenge, kadusengere bya bindi uri kubona ko byanutse, kadusengere bya bindi ubona ko bidashoboka. Amaboko y'Imana ntabwo twayahindura magufi ngo ananirwe kuturengera. Humura, Imana ishoboye byose. Nk'uko yageze kwa Lazaro birashoboka. Ishire mu cyimbo cya Lazaro uvuga uyu munsi ni ngewe, nanjye aragera iwanjye. Nk'uko yageze kwa Mariya na Marita birashoboka. Imana itugirire neza. Kadusenga Imana. Mana turagushimye, turaguhimbaje. Uri Imana yo kubahwa, wabanye natwe, waturindiye umubiri n'ubugingo, ihimbazwe ushirwe hejuru. Mwami Imana rero ndaguhamagaye umunsi wa none, rengera ubwoko bwawe. Abarwayi reka bahaguruke ku gitanda barwariyeho, bacyumvira ijambo mu izina rya Yesu. Ufite ikibazo cy'amadeni mu izina rya Yesu, abadafite urubyaro mu izina rya Yesu, bakire
wongere gukikira mu izina rya Yesu. Buri muntu wese byashobeye, buri muntu wese byanutse, ndagusabye wigaragaze, ndagusabye ugere mu rugo rwe. Nk'uko wageze kwa Lazaro birakunda, nk'uko wageze iwabo birashoboka. Abantu bari bamugose, abantu babona ko bidakunda, abantu babona ko bidashoboka, maze uhageze birakunda kandi birashoboka. Ndagusabye ariko bikunda kuri uyu mwene data, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen.